nubwa mbere numvise mu kiganiro live abantu batongana bakagira no ku bintu byo mubabyeyi yego yahise amubwira nti se wowe kumbwira ngo sinigeze nderwa n'ababyeyi bombi nkabangiza impungenge z'abantu bereye mu byeyi ibaza umbwira uti se mupagase ubigeze nderwa n'ababyeyi bombi nanye nkumbwira nti se wowe ubwo abantu bereye mu byeyi ubarera neza discipline yawe ubwo ngiyo yarera umwana gakura emero mu gitondo twageze twabyatsuze twumva ibaru ivuga ngo Amen ibis seze kuri fine fame mu kikorwa ujuru aba twabanye mwarakoze neza ikipe ya Pelicans ukanyura yihamahirwa ngana gute mu mikino igiyemo mu gihugu cya Tanzania ntuzigere ukora ikosa nk'iryo ngiryo byo kuba kwitega umusaruro mwiza ku ikipe inshyashya Yes, reka nongere mbasuye nse mbifurize komeza kubuga neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbabwira ngo mukomeze mugubwe neza mu byo mukora ndetse mukomeze mugwize amafaranga cyangwa se mukomeze mugwize ubutunzi kubera ko nibwo budutunze hakiyongeraho n'amasengesho kugira ngo Imana nayo ijye ikomeza iduhe imugisha mu byo dukora byose kandi nsuhuze abantu bari mu Rwanda nsuhuze abantu bari mu bihugu bitandukanye bigize ubwo ni ibihugu bihana imbibi n'u Rwanda ndetse tukavuga n'uturere dutandukanye tugize u Rwanda ari two amajyaruguru amajyepfo burengerazuba ndetse n'imburasirazuba itubonera no kugira ngo dusuhuze abantu batandukanye bo muri ko duce kandi bakunda ibiganiro byacu ndetse tutibagiwe n'abantu bari muri diaspora nko muri za Canada muri America ndetse no mu bindi bihugu birimo nk'u Burundi ndetse n'ahandi hose babwira ngo mukomeze mugubwe neza ndetse tubaha ikaze mu biganiro byacu muri rusange nitwe Muhire Jason nige mukomeje ne kujya mu biganiro bitandukanye hano kuri Maisha Entertainment mbabwira ngo utubahaye ikaze uyu munsi turi kumwe n'umugabo w'umusportifu cyane hano rwose waje afunzemo amadurage tangiye ubeshya yari umukinnyi wa filime ariko unakunda football muri rusange ashaguraho neza amakuru kisa fresh cyane nakije meze neza aya nakiboze nsobona nawe nameze neza meze neza amen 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 asana nkunda kukurikirana cyane cyangwa se nkunda gukurikirana ibyo ukunda gukora kuri channel yawe cyane cyane ko uyu munsi navuga ko urumwe mu banalize cyangwa se urumwe mu bantu bakurikiranira hafi ibijyanye na siporo zo mu Rwanda cyangwa se football twebwe uyu munsi nge nkunda gukora kuri showbiz cyane uyu munsi uraza kugenda umfasha cyane kwa ko ufite ama updates cyane n'uri muri showbiz aha ariko hari ukuntu nyine football ari ukuntu umuntu aba yizi bitandukanye n'ibyonze aho ushaka kugira ngo tuze kuganira ikintu bitandukanye byagiye biba muri iyi kwende cyangwa se muri iminsi tugerageza kugira ngo dutange umuvuno cyangwa se tugerageza kugira ngo dutange amakuru bitewe na analysis za uko byumva nkuko hari undi nawe afite uko abyumva ku giti cye kugira ngo tujye duca umucyo cyangwa se kugira ngo tujye duca icyo nakwita ngo namaze imwe cyangwa se ni ukugaragaza ukuri kwite n'uko umuntu abyumva ejo bundi hari abanyamakuru babiri bakora kuri radio nawe ubwa ukoreraho ibyo byose uraza kumfasha kugira ngo uze kujya kuri yo nuzaye kugira ngo tubaganireho neza turebe ese ibyo bintu bakoze birakwiye kuba uyu munsi abanyamakuru babiri cyangwa se batatu bashobora kuba baganira cyangwa se mu gihe barimo kwamamaza umupira bashobora kuba bakora saga ugasanga ejo abantu batangiye kunyuzamo ijoro kandi bose ari abantu bakuze cyo kugira ngo iyo story ubanze uyitangiye cyangwa se umbwire kuntu wowe wayumvishe nk'umukozi cyangwa se nk'umuntu mubana nawe mu buzima bwa buri munsi. Okay, urakoze cyane bwana Muhire. Ajya gakira nk'umuntu uvuga ngo ni wowe Muhire Justin the promoter? Yego. Ese, bese kwa tuma nkubaza ariko yenda ku bantu batanze cyane nitwa Sharomi Mupagasi. Yego. Akenshi na kenshi ngorera kuri Hash Media Empire. Ni abantu cyane benshi cyane banzi n'abantu dukunda kubana ariko nanone kuri
akenshi mbandi kuri mbafasha uwo bita MNBs kuri analyze z'iminota 10 ni iminota 10 y'umuriro niko nabyise ntabwo bacakuga ntabwo bacaku kurambira abantu kwari igihe ufata abantu umuntu yibereye mu mirimo yibereye ari kwicapira akazi ke abonye utunote dukeya nka tutungahe ugiye kumubwira ibintu bya ndavahenda ajya hehe ugiye kunyura i Burundi ukatujye muri Tanzania ukubita ujye mu ugiye za busanza rukarikirika navuze nero sinshaka kugora abantu niho umuntu yibye iminota 10 mu kazi yenda yinyambije nko mu bwiherero reka yumve aya makuru y'umuntu utamubwira amakuru agezweho mubwira uti dore biri kugenda gutya atasubira mu kazi yee utasubira mu kazi ruka bose bavuze ndwaruri hedo vatina ndi kubwiherero kuko niba umuntu afashe iminota 10 ari kumva ntabwo boss yamuveba cyane cyane ko asanze no kumva hashimede nyimpa yavuga ati wumvaga ibintu byiza komere yego yavuga ati wumvaga ibintu byiza hanyuma rero ngo narimo mvugana mugenzi wanjye emeni ibizimpa yuko mufasha ko nimwe narimo ajya ambwira ngo ibintu mfashe dukeya nshoboye ntabwo ndi umuhanga mu bintu byinshi numvise bavuga ngo ndi n'umusportif mu bintu by'amakuru yego ariko nandi dukeya nagakiregeshwa ko umuntu atware icumu rya shebuja kavuga ati reka njyane n'agakiregeshwa kanjye hanyuma rero waravuze ati habaye saga mu by'ukuri mu Rwanda ntabwo twari tumenyereye ko mu minsi yashize habaga saga mu bintu bya siporo nyine bitagiza bihure na tekinike zo mu kibuga taktike zo mu kibuga ku buryo umuntu avuga ati kanaka kanaka ashobora kwanariza umupira mu byukuri akakubwira uburyo kanaka kina niba kina satira niba kina subira inyuma mu byukuri kumva ko ibyo bintu mu byukuri nta hantu byahura ariko narinzi ko muri showbiz ari abantu bashobora kubasaga avuga ati the ben na melody ni team b ni team b avuga ati burani ibyo muri showbiz wasanga abana bisezeranye ariko mu byukuri sinigeze nizera ko muri sport naho ashobora kuba cyangwa se mu makuru ya sport ashobora kuba ikintu nk'icyo ngicyo gikubita igihugu kigati gita bakavuga ati umutingito uyu muhengeri uvuye he ejo bundi rero nibwo wabimbaza kuvuga uti gusinzi niba cyo bambaza ku byabaye hagati ya MN n'ibizi ndetse na regisse muramira yego bose ni inshuti zanjye n'abantu nkunda nge ndabyibuka nibereye mu rugo ubacu mu majyepfo ihuye nda batabize ubwo ndabiyibwiye nta kindi bazongera kumbaza najyaga numva regisse muramira kuri St Radio mu byukuri mana ni umugabo w'umuhanga tutabeshyanye regisse yego regisse numuhanga cyane muhire wowe regisse ubyo ngo ntango sinzi utuntu ngo twa siporo ngo sinzi ariko regisse ndakubwiza ukuri ko ari mu bantu babiri bazi umupira mu Rwanda hano kumeza amakuru menshi akubwira ibintu byo byo ejikari yawe zavuga ibintu byo muri karitasi ajya avuga ibintu byo mu mupira w'iburayi mu dukipe two mu mitwe mu byuko iyo ngiyo za Amerika iyo za mu Baratino na bro kavuga si umugabo yabaye mu Baratino yabaye mu Butaliyani ariko mu byukuri ni umuntu ugerayo nakuze rero mufana mukunda no mugunda cyamukunda n'umugabo mwiza cyane ubwo ndi kubona ko namukandi kurundi ruhande na mugenzi we MN ibizi nawe ku nibizi impo y'abantu babishye barabyumva nako ngunda sigaherereye cyane nawe umuntu ufana bya MN ni umuntu z'ibintu byo mu kibuga muhereka mubwize ko hari igihe umuntu abaza amakuru akakamenya amakuru hanze y'ikibuga n'umufana ubwo hanze w'ikibuga oya eh wowe nk'ubushobora kubuza amakuru yo mu muziki yego ariko ukaba wibwira ngo izi bintu ngo by'imiziki kuko ugikuru kuvuga inkuru za The Ben gwashwanye na Bruce Melody ngo gisa ngo nakanaka ngo yaroze ka ukaze mu tuntu tw'udufuti ko hanze y'umuziki ariko noneho yemeye ni umuntu uzi ibi akaza umuntu ndi muntu uzi ibintu byo mu muziki akavuga ati bakanda hano bashaka gufata do bakanda bashaka gufata le mu bintu by'imiziki y'iminota ibintu nyine bifatika atari ibintu byo hanze emero ni umuntu uri focused ku bintu byo hanze byo nako byo mu kibuga ndani ubwoba ngo nimero 10 na nimero 9 batandukaniye mu hika mbanze mubaze bose niba rutayiza se wataka ngo ushaka gusanga akoresha akaguru k'ibuye cyangwa ndakoresha k'ibuso ibyo wewe ari muri nimero 10 na nimero 9 haba mu tayizamu akabona utadatayizamu yego ibyo rero yemera bizi ntabwo ngiye kubyinjiramo ariko menye bataza kunseka imibazo ibintu byo mu kibuga ndani kuburyo avuga ati umuntu ukina kuri kabiri ashobora gukina ajya atanga arimo akina winga anagaruka byo kumaba ba ku ruhande abizi cyane rero ndumva ari ku itariki ebyiri byabaye ibyo bintu ushaka kuvuga yenda byabaye nanjye ndimo mu kiganiro nk'abandi bose muvandimwe Aime azana SMS ivuga ku muvandimwe Regisse yego SMS yawe n'umuntu baraza kumva barasi nigeze nibuka iyo saga sinigeze nibuka ikintu barimo bavugaho neza ariko Aime arimo avuga ati dore umuntu wavuze ibintu akuvugaho avugaho ko ibintu uri kuvuga bishobora kuba yenda bidafite nibona bita nk'iyenda nk'ukuri kuzuye Regisse nawe ni umuntu buriya ukunda gutanga amakuru ahagazeho yuzuye
amakuru hagazeho yuzuye ku buryo buryo bwo guti ibintu avuga ndabizijana ku ijana ndabizijana ku ijana nta nakadomo kaburaho kuvuga rero ngo hari amakuru zanye atuzuye mu byukuri navuga ko ariko kumusembura niko navuga mugiye na Yemi nawe yarabizi ko ibyo bintu umuntu wimuhaye nawe yamubwiye ukuri eh yamubwiye ukuri hanyuma rero niho abantu kibazo cyaturutse abantu b'ikiganda baracyumvise bavuga ati Regista akavuga ati turi kubeshya ibyo SMS niho wayandikiye ema akavuga ati ntago nakwandika SMS nzi ko turi umuntu dukorana muri turi abakoregi bakorana mu byukuri rero bra abantu benshi bumvise byabaye nange narimo numvikira ndavuga nti bano bantu kuko ngenze ukuntu basohoka baseka byari bikwiye ko bashyamirana kuri kw'Imana basohoka igihe cyose bakoranaga n'ubundi babagaba basa nk'abasakuje ariko bagasohoka baseka nange najyaga ngira amatsiko abaze registe nese biya bintu ni script ni nigeze no kubaza yeme ni ibindi amazi nese iri ni script wa mwanditse ko hari gemba buri bintu byashyize bavuga ni murarwana mwasoka studio nkabona muri guseka aravuga ati ni ku kiganiro giteye nta wabihungira ariko biri byo byabaye byasa nka byabaye nk'ibintu bigiye ku mutima cyane bifashe ku mitima yabo kugeze naho umwe yavuze ati registe ndamwe bisavuga yo di yaris aravuga ati wowe umeze nk'umuntu uri kwicunda ku gikamyo nk'umunyonzi uri kwigarira kwicunda ku gikamyo byukuri tugeneye kuri parikuru ya Yemen ibizi ni umunyamakuru w'umuhanga ariko utamaze igihe nk'icyo regisi amaze muri industry y'umupira ariko none abantu baravuga ati nawe ni ntari bari umukuru nk'umuto waribonye ntabwo bamuvuye ntabwo bavuga ngo ni umwana kuko kuba bakorana kuba byonyine barakoranaga ni cyerekana ko bari kuri ku rwego rwo kubaje regisi yakucanaga korana na Yemen cyerekana bari bari kuri karibu kuri karibu rimwe buriya niba ukorana na Jado bivuze ngo washimye imikorere ye cyangwa se wabarokirise yashimye imikorere yanyu mwese abona kandi abona ko muri kuri same level icyo gihe rero byarabaye birarangira baratongana giye baratongana navuga nti nubwa mbere numvise mu kiganiro live abantu batongana bakagira no ku bintu byo mu babyeyi yego regisi ati se wemeye wigeze ugira amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi icyo ndi kubivuga kandi byarabaye bashaka mbahe audio bumve abivuga ni no rero aho hazi imbuga nkoranyambaga abantu basi nta kintu wahisha kera twagiye twumva radio ikibuce ufitemo na audio wakanyuzamo kugira ngo bize kuryoha niba ugafite hafi audio se audio kabo rero babivugaho ibyo bintu reka nceke ndebe ko nakagwaho urumva ni bavuga bati se wigeze urerwa n'ababyeyi bombi hari igihe umuntu arerwa n'umubyeyi umwe nta mu burere bukwiriye umva ko kantu kinuza nako katagize karimo kakantu kagakwasi kabisa ako nagakwasi kajombana cyane nagahwa ako nagashubi nagashubi nagashinge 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 ariko nayemeye nawe nagaro ntago nagara agafuka imvuga rimwe nagara agafuka yaramubwiye ati we nawe yaramusubije aramubwira ni se ko mfite ubwoba bw'abantu ubereye umubyeyi tugiye mfite ubwoba bw'abantu ubereye umubyeyi niba ari kumva uguteye nipfutse mu maso ndavuga ni ibi ntabwo bishoboka abantu amagambo make ubwo yaramubajije ngo ndakema ndi nawe aramubwira ati nanjye abo witwa kubereye umubyeyi nanjye ndabakemanga kuko nawe adonese niba nawe umeze gutyo uvuga ngo ufite abana ubwo abana n'abantu ushumbye bose ubwo ushatse kuvuga iki kandi niba ikora nabibona ubwo umwe yatatse urubyaro undi yataka ababyeyi yeah sometimes opinion nk'izi ngenda zumva amubwira ngo apana zata ku muntu ziri personnel ariko kuko numva nta muntu ziri personnel ziri ku mentioning ukurikije uburyo yisobanuye ariko wari ufite ushaka kubwira oya cyane nta hantu binahuriye ujye kuvuga Fabio washi ndiyo washakaga kuvuga oya ni urugero ntabwo ari urugero nakubwiye ngo murarabe ingero ntukabe igifura ngo utomboke none se utombotse kuri igifura utombotse oya urumva buri munsi mu kiganiro cy'ikorwa rw'ubujurire abantu bacyumva byose baragikurikira barabizi eme akirimo bakunda kumushinja bavuga bati eme ni igifura cyane cyane ku bintu kwa kuri umuntu avuga ikintu mutumva kimwe akaba ukaba wowe unyine wacyumva bitandukanye uko bakikubwiye cyangwa se umuntu akakivuga ashaka gukomeretsa aziyenda yuko kitagukwa nkange urugero mu by'ukuri nakubeshye muhe nta kintu kimwe wavuga ngo cyo kunsetsa ngewe urantuka nkaseka umvuga nabi nkaseka
je urazi wanuka wanuka kubabyeyi wanuka kuba ku nshuti zanje wambwira ibyo ushaka ngiye ndaseka ariko naga abantu bose batenkanje rero umuvandimwe akura kuba akunda kumushinja ati ni igifura hanyuma rije sakamugaba ati se ninkubwira ibintu no kabigifura juba ku igifura nta ukindi uri more than piano no se kuva cyano uri more than piano uri igifura cyinyu rije sakamugaba ati wowe uri igifura kiri pire igifura kiri pire urakibumba ubu igifura ubwo bishatse kuvuka abantu batubikira Rwanda neza none se igifura ni umuntu urakazwa n'ubusa niko twavuga yego ariko nanone hari giye abantu yita ikintu ko ari ubusa mu gikuru cyumvise abayumva atari ubusa akumva arakajwe n'ukuri ubwo rero nicyo kintu bayakunda gushinja uvandimwe bakaba bati wowe uri igifura hanyuma rero reka no kuvugira muri audio want kumanza kumveho gatoya umva ahantu ko bya abantu ko byatangiye Maxi yacu noneho wowe eh nta kuva kera abantu bakumvise arabize ko nameze oya umva Oya, Soma message hano ha munsi. Oye ibyo tizana ariko tubyiwe. Yeye soma ibyo tubireke tujye. Ariko message muzireka ariko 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 ni professionnel. Umuntu agahera kuri message ya fake. Ya fake gute ariko. Utangiza ikiganiro. Ya fake gute. Njye ariko kuvuga ngo biratwiza muri match mwari mutangiye kuri kuri kirongozi. Urumva se? None se hano hari Jewe sinzi nani cyose cyo. Message imwe nakubwiye ngo eme na nuko umuntu n'ese ari kibazo. Ntuzaje ugendera kugira ngo uvuge ngo reka nuri riku nicunde. Nta kintu aho rwose uri beshya cyane reje. Nabo bikubwira barakuyoba. Ahubwo ari ukuntu widegrada nawe ubwawe. Nese kwambagara njye abwire jisi nuri kubigarura ikiganiro jya mu makuru nese ko ndi kubijyamo akaza ibindi makuru rero jya mu makuru byo urumva biroroshye duhere kuri match yaberaga muri stade amahoro match ya Police ndetse n'ikipe ya APR Football Club aha muri wakumvise ugatwenge nakumvise aho gatwenge urakumvise nakumvise ako gatwenge niko kazamuye ibintu byose byakurikiranga urumva batangiye bavuga bati ku mukinyi witwa Richard Kirongozi yego Kirongozi barimo bamuvugaho makuru nyuma makuru ya siporo bavugaho bavuga kuri Kirongozi wenda kujya guhindura amakipe Rayon Sports iramushaka kana kera mushaka emeza na SMS aseza ni SMS umuntu wanditse wagira ngo abaza Ricard TC Ricard wabyumvise ni SMS wayibonye kwereke ubwo Ricard ubwo SMS yavuguruzaga ibyo Richard yaravuze noneho bakomeza barasa nk'abacyocyurana bajye nk'abacyocyurana Regis akavuga ati wowe ntukicunda ibyo no kwicunda ibyo no kwicunda kuba umuntu akoresha SMS tagize hari hure n'ibyo turi kuvuga ukagira mu kiganiro ndani isa nkaho ipyinagaza ibyo ndi kuvuga ibyo no kwicunda bro urumva ariko na amakosa ikindi utarava uhantu hari nagiye nsoma ku materi zitandukanye kuri no video cyangwa se nyuma yo kugira ngo bino byose bibeho kuri no saka ndaguciye mu ijambo Regis yaravuze ati hari rwe gutarageraho no kuvuga ati umvuguruza nkande uwo ni Sam urumva oya Regis yabazaga yeme akavuga ati umvuguruza nkande hari byeme hari byo Regis yatangaje akabaza yeme ibindi kuvuga abantu bose babisangamo bakabibona ubu sindagira no singeze mvuga bitari hanze ibiri ibi ni ibintu bose yabona umvuguruza nkande Emina akavuga ati si ukuvuguruza iyi ni SMS nawe ni umuntu ugomba kandi ivuga ukuri Rifiza akavuga ati uko ni ugushaka nko kunsubiza hasi nko kuvuguruza kuko ni ukwicunda kandi hari urwego utarageraho kandi ibyo Regis yavugaga ni byo hari urwego eme atarageraho ariko urwego atarageraho ntiruvuze ngo ntatangaze ibyo yabonye uretse rero nkumvisha sasa nakubwiye agatwenge wakumvise nakumvisha Oye itakume rwose. Itakume. Ariko kwitakuma reka nzibanze nkuremo gakeya. Ndumva meze nk'umuntu ushyushye. Aya ba sportif ubona kuba urakoze cyane.
wakumvise kandi ugatwenge yego Karenzi akabwira meti nuko ni wowe uyoboye ikiganiro gikomeza nuko bagati muve mu matiko ibyo urumva byari batangiye bari bateye umurongo w'ikiganiro bakajya mu matiko kandi match iki iri live ikiganiro kiba kiri live kuri YouTube abantu bakurikiye bingahe fanye fe muri radio ukurikirwa tubabishye ni radio kuri ikiganiro cy'ukiko rw'ubujurire ni ikiganiro gikurikirwa n'abantu benshi pe yego nibigutanga ubundi sinjye kurya imboga ukuyeho radio Rwanda radio Rwanda ifite iminara hafi yose mu gihugu ikiganiro urubuga rw'imikino buri abantu benshi bazi ko habaho imboga z'imikino nyinshi sikubizera radio Rwanda na BNB na TV 10 na Fine FM zose ni imboga z'imikino oya siko neza ko bavuga amakuru kandi abantu bose ushaka kuvanaho radio yumva handi agaruka handi gutyo reka rero nkubwira kandi urubuga rw'imikino rwa kuri radio Rwanda honyine warubeze kwako hafi iminara yose oya naga ibiganiro byose bya radio byitwa kimwe amakuru y'imikino iyo abanyamakuru ba radio Rwanda bavuga amakuru y'imikino byitwa urubuga rw'imikino iyo ba Fine FM bavuga amakuru y'ikirenge n'imikino byitwa urukiko rw'ubujurire nge narimbishyize iyo ba BNB bavuga amakuru y'imikino byita ngo sport plateau nza sport vahejuru hari nge byose nimbishyize nyine mu rwanda wowe kuva wavuka nturumva urubuga rw'imikino kuri Fine FM Shara gore narwumva cyo. Bira nibyo numvishe ejo bundi. Erekada. Kandi harubaba. Haburukiko rw'ubujurire babugabo. Birange nabyo nibyo ejo bundi. Abantu benshi babyitiranya. Ariko nyine izina ry'ikiganiro nko kwavuga ngo bamuhire bose nako bakora kuri Maisha Entertainment. Ya buri wese afite buri ikiganiro kigira izina ryacyo. Ndakubwira ko rero agatwenge Eme yakubise. Ariko katumye bajya ku bas gasa nk'abasembura ibitutsi bisa nk'ibitutsi bumvise kubijyamo akaza ibindi makuru rero cyama nkuru byumva karenze batujya mu karenze batujya mu makuru stade amahoro match ya Police ndetse n'ikipe ya APR Football Club hano babaga match yabaye hehe mu mahoro ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7/2024 ni match yitabiriwe n'umukuru w'igihugu Chamani umuryango wa FPL Chamani mukuru urumva yafunguye stade ari kumwe no bita Patrice Mutsepe umuyobozi wa CAF. Yego. Yari hari yitabiriye. Bashaka rero kwigarukaho bagira ngo banarize uko match yagenze. Aha gatwenge rero niko chako. Cyamakuru byo urumva. Biroroshye dore kuri match yaberaga muri stade amahoro match ya Police ndetse n'ikipe ya APR Football Club. Aha gatwenge. Sika dore muri match, dore muri twinjize muri match rero umuntu ageze muri stade bwa mbere bishyushya n'icyo byose. Kugira amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi. Aha urakoze cyane. Eme ayikubita kandi ugatwenge. Karenge avuga ati va muri njye tujye mu makuru niho yobye ikiganiro. Eme ahita kubita kandi ugatwenge. Gasa nk'akantu nko abyo bita mu Kinyarwanda gukwe kwenuka. Yahise akwe kwenuka. Yahise akwe kwenuka kandi nkubize. Arahita akwe kwenuka. Yahise avuga ati se Eme wigeze ugira amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi. Kuki yamubajije gutyo? Ubwo nyine amubajije ati mu byukuri tubwiza ukuri waba warigishijwe ikinyabupfura usetse iki usetse niko tuse ku muntu ukuru ta baruvuze uriko turi guseka ku muntu ukuru cyabo bintu byose wigishijwe koko Regis yarebye umupira mbere ya genocide na nyuma yarakomeza irareba ibaze rero umuntu ukumva kuri kumuseka kuri yaravuze ukamukwekwenuka yawurebye icyo gihe amure bavuga ati bimeze bita emera kimara gukubita ugatwenge nibwo uwo bita Regis Samabadanise wigeze ugira amahirwe kurekwa n'ababyeyi bombe nuko kuvuga nti ni gutuse ko umuntu mukuru ukurusha ibintu byose ndetse aramubwira nti uko ni kwinaganika ako mujye mubona kubikamyo birebire cyane byanditseho ati nukoreho udateze impanuka mwabanyonzi ngo nimukoreho ndetse aravuga ati nk'igare ryicunda kugikamyo nk'igare ryicunda kugikamyo ashaka Regis aravuga ati ngo ngiye mbishanishije Regis ni igikamyo of course muri industry ya sport. Buriya ni inuza. Na Yemi nawe akaba ubwo ni umunyonzi. Ka matabaro kari gushaka gufata. Ni umunyonzi. Ni nk'umunyonzi. Muri nkotinze ibyo bavuze. Simba himbi. Kuko bose ni inshuti zanjye ntago nazanga ngo nze kubaye ni ibintu burose yumviye. Hanyuma rero urwo Yemi nawe ahita ngo ariko nkomeza nyine audio. Oya turaza kugarurira cyane kugira ngo yahise amubwira ni se wowe kumbwira ngo sinigeze nderwa n'ababyeyi bombi nkaba ngize impungenge z'abantu bereye mu byeye ibaze umbwira uti se
mupagaze wigeze durebwa n'ababyeyi bombe nanye nkamubwira ni se uhubwo abantu bere mu byeyi ubarera neza discipline yawe ngiyo yarera umwana gakura ni nkuko nabisanije yego nuko uri kunaca amazi aburera aba byahendutse kindi ntago abikiri ikiganiro mu byukure byabyinjye muri famiye wowe naza kuvuga muhire udarwizanye hano kuri kamera naza kumanuka muhire imyambarire ye akaragashe nita bayambaye mu josi so bira bira bitutase yasutse buri abona ari byo bije nkakumanuka pe ariko mvira ati se buri umugore wa muhire ntawari abakomugabo we atambara ibintu bikwiriye mba ninjiye ahantu winjira utagombaga kwinjira kwinjira ibyo rero nibyo bintu byasembuye bitwa ebe nibiza biramusembura nawe ahita avuga ati rekrekre ubona uyu musi yakora ikiganiro bumvise ko yisa nasohoka agarukamo nyuma asa nk'umuntu uvuye kwi nko kugarura ubwenge ku gihe ariko mu byukuri abantu barabizi ko mu byukuri Eme na Regisarish ari zari inshuti sinzi niba nubu bakina inshuti kuko Eme wasezera radio sinzi niba twari twagera asezera we yashimiye ku ruga ku butumwa yashyize kuri Instagram yashimiye Karenze aravuga ati Karenze ndagushimiye uri umubyeyi wanjye ngushimiye muramira Regisi kuri experience twasangiye shimiye n'abandi twakoranye barimo Ricard barimo n'abantu be baje dukuze n'abandi bakoranye ku meza ya Fine Film hariya arabashimira bose nta muntu nicyo byatumye nibarize Eme nanye navuga ni se koko biriya bintu byabaye mu kiganiro twari turi kuri Eme n'ibizi Empire biriya bintu byabaye mu kiganiro mwa mwabiteguye kuko urumva nanjye mba numva ikiganiro ndumuntu nanjye n'umuturage nk'abandi nanjye n'umuturage ukunda Fine FM ukunda urukiko rw'ubujurire numvise basa nk'abatumvikanye ibintu ndavuga nti ko iyo umusohotse bamuseka biriya nabyo mwasekaga cyangwa mukwara kudukinisha yema aravuga ati hariya numva aravuga ibintu byageze kure hari n'igihe ibintu byinshi ndetse mwumvishwa yavuze none se nkubaza burya rero uzabirebe no muri ya minota 10 nihera abantu amagambo nyagira make oya nibyo nuko bahereza fact akubita fact simba cyaka kubinjya kujya nikoze bibunaka nikoze hari angaruka ibunaka oya ni ya minota 10 ibintu ntago mba mbishaka nge ndavuga ni minota 10 yo gukora mu mbaburo ariko ugashinyiriza iyi minota 10 yo gukora mu mbaburo ugashinyiriza ngo tukomeze ukoremo kurama ikijumba oya reka mwumve ikintu yavuze namaje ni se Eme biriya bintu mwavuze muntu kuryoshya ikiganiro mwamugamije iki agusubiza muri aya magambo aransubiza rwose imfura yacu ni umwana mwiza Eme kimwe n'uko nari nawe ari umwana mwiza bakunda cyane ko kanze sorry umva ni hasezo biriya bintu murabitegura murabipanga ni script iba yanditse ko musohoka museka buriya aha twari turi kuri Eme n'ibizi Empire yanditse hano ya YouTube yibasiga koreraho ndamubaza nti bimeze bite urumva nta mutoza uyitegura yuko umukinnyi ariwe uze kuza kuvunika agushya mu kibuga avuga ati donc uba ugomba kuba uri ufite engagement iri Katari Eme yanditse ibyo aravuga ati nta mutoza n'umwe ushyira mu kibuga umukinnyi azi ko ari buvunike nahise ngiye nk'umuntu usesengura wiyumva nkavuga nti reka nanjye iki kintu mbwiye ngikure mama numva icyo ashatse kumbwira bivuze ngo ibyo bintu bavuze byari nk'uko nari nsanzwe nzi ko basohoka bisekera bisa nk'aho bari batumvikanye ku ngingo ndetse mvuga nti ibingibi byo noneho n'umu mukinnyi yavunitse mbere umukinnyi wabaga yagiyemo agasa nk'udayivinga ukagira ngo yavunitse aratumvitswa kudayivinga ukwigusha ubu baravunanye nahise numva ko umukinnyi yavunitse ndabona ngaho umukinnyi yavunitse imirambwa ati nta mutoza n'umwe ushyira mu kibuga umukinnyi azikazavunika none ruduru yavunitse ndavuga ni bya bintu neza mvuga ni ibyo ntitubyihorere mu buryo ugira mu buryo wenda uri buze gupanga match z'abakinnyi bawe ko n'umukinnyi utiyangaja biba ikibazo so urumva rero kwiyangaja mu kiganiro bikarangira hajemo deba nka ziriya bibaho nyine nubwo yenda bishobora kuba sometimes atari yo mahitamo ariko ku rundi ruhande nta n'ikibazo cyane kibi ni uko wenda kibi ni ibyatakaro personne de chance byataka umuntu ku giti cye ubundi numvaga aho bigenda kuganisha byataka umuntu ku giti cye niba ndavuga muramira akubwira ati sewe wagize amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi njye namwibajije ngiye mupagase ubumwe visa muramira ko yakomeje ngo bigeze ugira amahirwe yo kurerwa n'ababyeyi bombi bimeze bite ese ko mubwiye ngo ufite umwenge z'abantu abereye mubyeyi bimeze bite
Naza sinatebaga ariko nawe ntiwari fan. Eme rero mu magambo makeya yarambwiye ati rero ngiye abantu baranzi kuva na kera. Namuramira baramuzi kuva na kera. Yego. Ubu se banyite bavuga ko ntari miseke igoroye ntago bazi kuri studio ashwana n'uwitwa Taifa. Ibyo nabyo biri hanze. Yego. Nta gitangaza gihari. Ntabwo bazi agenda akubita ingira ikiganiro kirahari haba kuri MNBs haba no kuri Hashim Edemba kirahari avuga ati ibyo kuki niba wanseka se kuki utibaza kuri studio nari impare twarakoranaga cyafuye kina Taifa abantu bakavuga ati emereho nawe ntukizamure Taifa registra kurenza emereho mu gitondo twageze twabyatsuze twumva ibaruwa ivuga ngo MNBs seze kuri Fine FM mu kigo rw'ubujura abo twabanye mwarakoze neza mvuga nti wasanga byanze bikunze umukinyi yavunitse none avuye mu kibuga wasanga afashe nk'umwaka abaganga bamwitaho abazi ibyo mu kibuga barabizi ko ari igihumukinyi hari igihe muganga avuga ati uyu mukinyi azamara ibyumweru bitatu hanze mbitonde ravuga nti wasanga harakano arugiye muri showbiz sport yabaye showbiz ashobora kuba atereka mensezeno mvuga rubanda icyo bavuga wende ejo nzaga wasanga nzagaruka mu mavuta mashya arambwa ati by'ukuri ntago nzagaruka naseze nseze uvandimwe seze gutyo na Regis nabasigara mu kazi gutyo agakora agacapa nyamakuru mwiza cyane Regis ngayo ngo ukorera muhere bwana muhire nuko byagiye ibyo byabaye numva kuko ngiye ikiganiro nyumvira kuri Fine FM bampari bitewe na gahunda bampa mfite zitandukanye habize ifite habize uri na radio cyangwa se nizanje bwite nacyumvise kirira yiva gukanya niyo mpamvu nagize amatsiko kumubaza ngo dusohotse tuse nk'abinjiza mu mwandiko nanyo mu mwandiko ni skaito bivuga mu by'inyandiko tuse nk'abinjiza abantu se biriya bintu byaba byageze gute nawe aransubiza nabi banagiye mbibahereza wabyumvise nuko iyo saga imaze kuvaho twaje kubona andi makuru yo kuba ikipe ya Rayon Sports yaraguze abakinnyi batandukanye barimo nk'uwitwa Sefu ndetse barimo n'abandi barimo Bamborenga aho bose bari abakinnyi uyu munsi bafite amateka cyangwa se bafite ibintu uyu munsi bakoze muri shampiyona nyarwanda nyuma uwitwa Oswakimu yagiye kuri kuri Twitter cyangwa se kuri X arangize akoza icyo nita ngo nikaramu muri wino akoze baba muri wino ku muganda twaherwa amaze gukoza ibaba muri wino yandika amagambo avuga ati niba koko ejo bundi narumvise yuko hari ikipe atatangaje izina ariko wenda bakurikirana hafi mu bijyanye na n'imikino hano mu Rwanda barabizi neza ati ni gute ikipe ishobora kuba ikeneye amafaranga angana na miliyoni 10 hakaburaho ibihumbi 150 kandi mu Rwanda dufite societe zikomeye zirimo nka MTN kandi yafata ayo mafaranga arundi kayetwerereye kipe bakigurura umukinnyi maze abandi bataripfana kuri Twitter nabo babaramanutse babagiye mu kitwa ngo ni comment hasi babarumbwiye ati wo kujya witerera mu mata utazi kuyatokora ati ibyo bintu birakurira cyangwa MTN bifite mu nshingano cyari cyane ko niba ariyo federasiyo cyangwa se kuki federasiyo yitaza ngo ibigemo cyangwa se kuki na undi muterankunga waze ngo yatanga ibumbije cyangwa se kuki utayatanga wowe urayabuze wowe ibyo bintu bivugaho iki ibyo kuba Oswakimu yavuga rero ngo niba ubwo byari ibihumbi 190 ingahe habura ibihumbi 150 ngo bagure umukinnyi bari bakeneye abantu barabizi ko Rayon Sports atari ikipe y'umuntu ku giti cye cyangwa se Rayon ntabwo ari ikipe y'umuntu ya kampani runaka Rayon ni yawe ni yawe ni yanjye ni yakana kari mu gihe twese tuyifana ni y'abaturage ni ikipe y'abaturage nk'uko twumvise za yanga ziba zifite umunyari ari ikipe ishingiye ku baturage nta handi hantu kuri amafaranga rero iyo abareye ubwabo babuze amafaranga biragoye ko wabwira ngo kuki kampani yo itakwibwiriza Rayon Sports ifite umuyobozi ifite komite niba yicara ikabona muri MTN ntabwo ari ahantu yakura amafaranga ibihumbi 150 ikindi cya kabiri ibihumbi 150 se ni iby'amadolari kuri iyo bita miliyoni 150 ngo ni ibihumbi yanditse ibihumbi 150 ke bivuga ngo by'amanyarwanda 150 by'amanyarwanda muhi by'amanyarwanda
ntago nkubeshya ibyo mvuga ni ibintu byandi ya ibyo mujye sase kati miri y'amanyarwanda mubareyo uwitwa gacinya bitanga ntagiye ntagiye umenye niba yarabitanga nawe bwe mu mafaranga niyumve ko ni ikintu cyavuyemo Sadat munyakazi yabitanga ntiyumve ko ni ikintu cyavuyemo uwo bita umuvugizi na cyangwa se na ngabo Robin yabitanga ndetse na uyu Patrick namenye SG bwe yabitanga sinikiza ko Oswald Diane cyo bintu ashaka kuvuga kuri Rayon Sports yabuze 150 ibyo ni utwo ni udufaranga to kuri Rayon kandi kintu cyakabaye amakipe afite ukuntu abaho ntabwo Rayon yajya kugera MTN cyangwa se n'izindi kampani zitandukanye igiye kubasaba 150 ubusobanuro uri perezida wa ibyo bintu wajya n'umushinga uvuga ngo twabuze 150 muyaduhe kiri kuyasaje muhiri cyangwa se kugasaba jato cyangwa se abantu undi muntu uciritse firi yego umushinga Rayon Sports ikora n'umushinga wa 1 miliyari ni ikipe ikunzwe n'abantu benshi mu Rwanda ni ikipe ikunzwe n'abantu 100% mu bafana benshi uzishyize kwijanisha sinekereza ko rero niba koko Oswald yarabyanditse yabitekereje akavuga ati iki gitekerezo numva ari kizima reka nyandike gi numva ari kwandikira umwe mu bantu aziba bakunda Rayon akayatanga ikindi cya kabiri ntabwo bita ritadi yafata yahamagara umuyobozi wa MTN ngo twabuze sase kati miliyoni yaduhe nitu yabase no se biyo kari ibintu byo muri economy ni MTN yahaye Rayon Sports barayandika he ko bigenze bite ko habaye iki yego none se umuri kangubaza Oswald Dina we je bune waze mbona bamumanuka yabaye hano bamumanuka bamushinje kuragiye imbere y'umukuru w'igihugu bakajya kumubaza ngo ibyabuzukura eh ayibonye eh bavuga ati sibyo ati atushaka kubigoroje kubaza uko wabajije perezida abuzukuru ati nta rubyiruko rufite ubushomeri ruri hanze ariko reka ngo bazaba mugani muhi nange reka ngo nabagome ubagwa amerwe gura n'umukuru w'igihugu eh nk'umuntu ba mu bintu bya buri munsi hano ati yego ntiwagira ngo mubaze mu bwana ko kanaka ko yaburaye yatanze amahirwe kugira ngo buri wese akore bitewe n'uburyo yagiye settinga igihugu kugeza naho kigeze ubu ngubu ariko se igihugu ibibazo by'abaturage bya bene igihugu byarashize ase ubundi byapfa gushira ubundi ntago nawe nje ntari muri campaign sane kwiyamamaza his excellence aravuga ati hari byo twageze ariko ntago turagira kubyo twifuza none se Oswald ni umuntu uyoboye ibintu abaturage bifuza nk'umunyamakuru wari bagendamo buri munsi ku buryo yabwiye umukuru arutwena nuze na Gilbert wamwe avuga ati njye ahantu ntuye hari abana bafite impano wa Gilbert wa Rugaju ariko iyo baje gutoranya abana urumva yego barabakinagaza bakitorera bamubakire twega mu bakene dufite impano bakatwigizayo uziko Oswald ari kujaka ikibazo nk'icyo ngicyo kimeze gityo Oswald ni umunyamakuru mwiza ubirambyemo ariko hari aba yatumye abana bamucishamo ijisho nakubeshya sibyo se baramugize none se nkubaze mwana muhi ubagemera umukuru w'igihugu ntunamubwire nti se nk'umukuru w'igihugu ufite ijambo rigera kure ubu ntubona ko abanyarwanda bakoresha YouTube nta ads zibamo ubu ntubona ko kugira ngo umuntu agire ad muri YouTube bisaba ko nibura yisetinze muri Amerika cyangwa se yo za Kingdom ikibazo ubwo rero kubaza ibya Rayon kubera sase kati miri niba yarabyanditse Oswald namusuhuje uraho cyane Oswald ndagusuhuje mupaka sindagusuhuje ikipe ya APR kano kanyura yiha amahirwe angana gute mu mikino igiyemo mu gihugu cya Tanzania APR ni ikipe nziza ariko nanone ni ikipe ikiri nshyashya yaguze abakinnyi bashyashya urebye yirukanye abakinnyi bakomeye harimo wa mbere ngo bazuvuga n'abandi bagiye muri Rayon bagiye mu yandi makipe atandukanye muri za police abo bayishimwe bagiye muri za police tuyisengereze bose gira urumva shimi imana Olivier yaguze abakinnyi bashyashya ariko nanone yirukana bari bamenyereye ntuzigere witega igikombe cyangwa se imyanya myiza uretse amahirwe ku ikipe wubatse bushyashya ntuzigere ukora ikosa nk'iryo ngiryo ryo kuba wakwitega umusaruro mwiza ku ikipe inshyashya none se nk'uwo nguwo ari Suwane baguze indi muri za iyo za Ghana bakinnyi bakwiye za Ghana na Senegal urambwira ngo azigupa aramenya pasa he wo bita back batarakinana na shampiyona nini aramenya bamupasa he
niba wageze kuri iki mupira wabonaga ejo ndi ntuze Mbappe yaravuze aravuga ni buri iyo ndi kumwe sinzigera nibagirwa passe za Pogba yabagaza ahantu magazi kandi yo yatangaga passe cyabagara igitego ni waragiye ubibona mu bikombe igikombe cy'isi ubufaransa bwatwaye Pogba n'abantu babigize mu ruhare kuko yaraza ahantu Mbappe hagarara agatanga passe cyangwa hagati mwizisika muri bibiri bihagaze kuburyo Mbappe azana isanga itaterekamo ni shot imwe ni passe imwe Mbappe aterekamo ubwo rero ariswe ntagaze bo bari kimoni nago bazana bapasa bizafata igihe sekafa ape ni ekipe nakuze mfana nza kuyivaho nigira kuri mukura Victor Sport ne wazire filia uri muri mukura yo mu rugo nakubwiye ko iwacu ari filia ikipe yanjye mukura nabonye yaguze n'umukinyi mushyashya nyishimire cyane kugenda yiyubaka yijaja ariko nk'ikipe nakuze mfana sinayizeze igikombe icyakora kubwa amahirwe n'abakinyi bakomeye baguze bashobora kugera kure yego of course ashobora kugera kure kuko bavuga ati twaguze ubwino nkuru ushobora kwishyiraho yamaze umuntu ashobora kuzahereba ikiganiro iki APR yarageze no mu Rwanda oya tugomba kugishyiraho mu kanya kugira ngo ashyiraho mu kanya arizo zawe nayo zazaba none twashaka kumbwira yuko APR nta muntu uzahereba ikiganiro 2023 se kafa sizaje 2025 se kwa zageze icyo gihe ibyo byo birashoboka iza bintu nizawe yarataye nareka anaguze ko murera ikunda kwibwa ngo indege ntabwo igizima cyane bazabara yibye cyane bayi naye indi yawa mugabo yego ariko yako ukeka ko buraya minota yawe itarangira minota yarangiye ubwo twe twongeye hiya nabongeje batwongeje nabongeje ariko mu byukuri ntekereza ko nta nkunda kuba ko nta kintu gishyashya mba mfite cyo kuvuga nta kintu gishyashya mfite cyo kuvuga ariko kandi mba niteguye gukora mu mbaburi igihe cyose yatuye nkashinyiriza ariko bigenda ariko ntabwo nagenda nisuhurije aya basuhuza kanisuhuriza abantu banje bankunda ni bake cyane ariko burya none baba ku buro bwishi butagira n'umusururu none bwa kuba ari nabake ubwo umusururu urahari ndabashuhuje cyane nizere ko bagenda abanyakira bukiye bukeya ntabwo ni umusesenguzi bakunzi ba maisha entertainment ntabwo ni umusesenguzi ngende umuntu ushobora kuza nkakubwira uko ibintu byumva nkanakubwira nkoresheje facteur uko byagenze nubwo ngo bari umupfu ariko ndakubwira niko byagenze nanjye basanga ndi umupfu nkakubwira uko byagenze nkakubwira kutambaje impamvu nsigaye nkennye ubwo nitwagushimira ariko ukanabonera no kubwira n'abantu yacano yawe niwe ugomba kubivuga byose abavandimwe twagiye tumara igihe kinini cyane nakunze kugira amashene menshi ya YouTube agafeyiringa cyangwa se agafa nta monetize ari ni twari dukenewe ubwize ukuri tukatubona twari dukenewe bro wimeneye umuce nigeze kugira scandale sinzi buriya abantu benshi mwana muhereka mu bwize ukuri hajya ni rugirije ngo ijambo rya hindura ubuzima ni dashimu dashimu kankubwira ijambo rya hindura ubuzima buri abantu benshi tugendana buri munsi nibo batuma dukunda guhera mu bukene inshuti zacu cyangwa se n'abandi bantu baba mu buzima bwa buri munsi nibo baduheza mu bukene nibo bumva hari ahantu utaragera hari urwego ukennye nibo batuma dukena 2018 ariko ntarwo inshuti yanjye da ariko nkubwiye ko abantu benshi bamubintu by'imyidagaduro bamu uruganda nk'izi ngizi rero batuma dukena Shobora kutazagaruka hano ku kiganiro mbivuge. Kandi uzagaruka ejo bundi APR tubonyereza ibitazaza. Okay, ntariba nta kibazo nimba afite umwanya nzaza ariko nanone nshobora kutazambona ariko nanone reka nkubwire ikintu cyatumye cyabaye 2018 mvuga ko gituma duhora dukena. Nigeze guhamagara uwitwa Murungi Sabe. Nkako kantu ubushakukazanira iki ukarakene. 2018 nahamagaye Murungi Sabe. Nabwira nari narakoze indirimbo ya All Stars y'aba Christians abarokore bose baririmba baba star mu matorero harimo abo bita ba Estro harimo bita barimba mu makorari akomeye cyane mu gihugu mpamagara Sabe nti Sabe ko Sabe ko nigize zizu se urumva zizu baterenya abanze muri sekire nari nigize zizu wo muri gospel yego wampaye akaganiriza barambwira ati singo ari ibiganiro by'abahanzi Sabe singo ari ibiganiro by'abahanzi ariko se ntabwo uri kumva ko niba uriya mu icyo kiganiro ko wasanga ubu ngubu mba ndi umukire
Nyeze kwa yakubiye kugira gato kuri bwana by'abahanzi koko hari umuhanzi wabonyeyo. Eh? Hari umuhanzi wabonyeyo? Nta muhanzi nabonyeyo. Noneze kujya ushaka kuvanga amasaka n'amasakaramenti. Harya Bruce si umuhanzi? Aheruka yo ryari? Eh? Mbere ya 2019. Wari hehe? Kandi nkubwiye bya 2018. Ubwo rero nyine we yarari nyine yarari muri nuze. Yarari gushinga. Wigeze ubona akantu kavuga ngo amavu bazagure bakiri muri Arsenal? Cyangwa se akaba yari yakoze divorce. Nkubaze. Wigeze ubona akantu gasirikira kavuga ngo amavu bazagure bakiri muri Arsenal na Chelsea? Kugira ngo aza kine. Kugira ngo yitware neza? Nari nigeze nkabona. Uwo mujama wakoze ku kantu njya mukoresheje. Nta munsi ari mu Rwanda utaraga postings. Ariko se waruzi ko umuvandimwe ariko bavuga ngo shene ngo yabuze wasanga nange yange yarabiburiyemo kubera kumwima uwo muntu urange ndi umugome urabeho